witwitaye wacu Bruce Melodie akomeje gupostinga sowe sowe soweto ago follow you wherever yeah. we go aragira ngo tuzayivyine ku mbaraga ni imwe mu ndirimba ariko izasubiza aba video director bo mu Rwanda kwisuka ndakurahije are you sure man ibintu byo mu Rwanda byo gufata umu artist ukamuterekaho mu makeup artist nawe usiga ibintu bimeze nk'iby'abanyamweru ukamukubitaho aka reflector n'itara ryo hejuru n'umusire queen umukora akora izo video turazihaza Ariko ubundi birabi hari ibindi batumagura bitara matabi babi n'utuntu twa plastique babita ngo na ama vibe oya sizi kuno kitama sizi kuno batwita rurema baba twitwa gute batwitwa vape eh abafite akantu magure ukajyona ko uri ka kabeze nk'ikarama bagafite hafa oka ewa ka kabeze sizi kuno cyo kiri babo ngo bae ubanga umukobwa w'i Kigali kugira ngo akore ka umusirimu agomba kuba afite ipati ya dan hiri mu gakapuke afite yo vape urumva reka abantu barya ubuzima afite mo presidence eshatu niyo bavu je kureba gakapuke afite mo na cortex imwe igihugu ariko cyo byose cyafata kamwe ko guhinduramo mu imbere igihugu cyo yakoraga kabura niyo mpamvu uzare biri umbwira tereka demo isakoshi yawe ntago zari kwemera igihugu cyo byose reka barya ntago zari kwemera ruje barya ubuzima wawe ndirimbo rero izakwereka ibibi byo kwikururisha ari ama vape n'ari amasigara ndetse no gukonnectinga n'ibigabo by'ibisaza abantu babahuriye nabyo muri club batazi za rubag mande bifite batazi icyo bafite ko urumva yose imeze nk'iyafunga macho umva ni ndirimbo ifite cyako icyo bita direction oh yeah script iranditse iranditse tuzatuhirira akantu uburyo gakurikirana na kandi ariko nanone hari uburyo abantu bandika script nzima ariko bakayishutinga nabi iterwa na director DOP utumva neza DOP ntago yumva neza director of photography ariko shako tagize umare mu kuyandika nanone
Oya agomba kugira. Ni yo yatabyumva, ryatabyumva nyine. Oya nako bishoka. Ntabwo biho. None se bwo Ethiopia bundi Ethiopia yandika script. Ethiopia yagomba Ethiopia akorana na director. Director niwe wandika ibintu agashaka na DOP agashaka ba sister aba right. Bakabino no story ku. None bo bakaza gushyira mu mushinga byo director yanditse. Okay. Eh na bacakara ba director. Ubukabishutize nawe cyo ugomba kugira. Yashutize nabari ko final birinda bijya ku mutwe wa director. Ariko na DOP ahabwa nawe abafite ishingano bafite wanga. DOP rero wira video nayo Soweto nashimye ama angle yakoze. Muri Soweto ni ndirimbo bafashe bubaka farumasi. Iragoze. Barayubaka neza cyane. Muri bwa ushe bamaze kubaka farumasi bafata uniforme za polisi bo muri leta zumwe za America. Kandi bari muri Nigeria. Bari muri Nigeria. Bazishyira muri script. Bafata ambulance zirenga ijana. Aya nako zigira. Ibintu biri muri iyo video cyakoze. Aza zigira mwijana koko bo ari serio. Reka dutegereza sura. Rado tiye kuri ambulance ijana ziri mu ndirimbo. Abandi nabo bakavuga ati se Bruce Melody kaje kurekura Soweto izaba ari na bombe. Wende za duhoza imoza marira yo kubitwibagije sample. Zameza ni cyari kibazo ingaru ni nyinshi aka naga twazibagira kazi naga twazibagira kavyo afite akazi afite akazi urumva uyu na ugira na bwiza na yigiye kujya hanze noneho umusaza abantu bakibaza ati si yo Soweto hanyuma na froga ko kigiye kumurirwa mu rwego international indirimbo mirere ko yarangije elementi no kwiririmba bwa mbere mu Bwongereza yamaze kwiherereza abantu barayagiye yasohoye ko kuba abantu bakoresha kuri TikTok tumaze kubona ibyo kamaze gukorera TikTok ubigereranyije na sowe kuri TikTok mirere irejuru kutuntu duto yatumaze gusohoka abantu bakavuga ati imiriro yo muri 155 yemiraza guhererayo ariko se nanone Bruce Melody cyangwa elementi kagiye guhangana na bossi bizagenda bite kandi byo bashaka ariko bo bakavuga ati twebwe dukeneye ko Bruce Melody arekura bombe uziko hari n'umuntu atangiye kuvuga ngo kure kurindi cyane kandi sora kagukubisa sana ibaze ko natangiye ko nanga bavuga ngo indirimbo itakuriye muri 155 AM bizagorana muri isa ndaza kwibaza imwe ntago yabihagije ku gihugu indirimbo zo itungo ziri kuva he biraza guhangana ve izimaze gusoka ziri he cyahari kwarande hari azase cyane izimaze gusoka za ve ibyo nzabitaji maze kumurinda ya muriro ba fantaza bwi ntago muri wano rwava oya bwi yagenda kose ba muriro ndavuga iziko muri yewe ba kuva ku kwa gatatu bakizi kuzagenda kose kwa gatatu bagiye kutinda kinda mu gukora zingaiz amaze gukora zinga kizi ijana zirarenga muri isamanye ndavuga muri isamanye amaze atanga vekereka mu vyatangira amaze gukora zinga cyane cyane abanzi bakizamuka kwibona bari gukorera muri 155 AM kuko harahenze kuko harahenze harahenze hari ama project yakomeye nujya gukorera iyo project ya wirarwana irabyigana ni abastari yawe bayiburira nako cyangwa izasoke bizagora mvu kano kanya ku isoko ry'abanzi bakizamuka kizi cyangwa se muriro cyangwa se kozi cyangwa se fanta byanze bikunze nabo muri sama bafitemo hit byanze bikunze nabo bafitemo hit abo ba producer bizagorana ubu ngo twabonye akavirimbanda hanyuma umu director nawe witwa Ibarabe yabonye ndi kuvuga ibyo bintu na postinze kuri story zanjye by'aba director mvuga ati so we iraza kubasubiza ku isuka nyuma y'ibyo Bruce Melody ati busubire ku masoko yo kwiga muri Nigeria bagiye kubasubiza ku ishuri bagiye kubigisha neza reka da ariko Ibarabe bimi ati reka asu no sunda bahe abahe abahe ariko kuduhereza iki ariko kuduhereza ndagiye kwiga ntabwo wambajije Yagiye kwiga ibintu aho gihe. Nuko umuntu yakubwira ati reka da. Bakubwira ati ko tudakubona da. Si nko kubwira ati nyamara dufite ubushobozi burenze nubwo. Aba director bo mu Rwanda ikintu bazireguza bo bazavuga ko abahanzi bo mu Rwanda babimye biji fati ngo batabaha amafaranga yo kubikora. Bije bajyanye muri Nigeria bayihaye uwa hano mu Rwanda yakora ibirenze drone zirahari ushobora. Ariko se nanone ko twabonye ba Medisare ni imyaka ingahe Knowless Butera na Kina Music yose bikoreye Medi bakamujyana za Paris bakamujyana mu Bubiligi bakamujyana mu Dubai. Iyo big team wavugaga imyaka imaze yikaraga Dar es Salaam ikaraga Dubai noise harakoze barakoze barakoze bagenzi Bernard na za Congo na za bagenzi Bernard we yanabivuye amaje kwishirira hanze filime yitwa Saro barakoze ahubwo ikibazo nta muziki se bivuye amafaranga abanyarwanda bagenzi Bernard arakubwira ati ibintu by'ama video na abanzi bo mu Rwanda bararira zandirimbo zitu Dubai na tuzamaze yawe nyine wowe ukayamena ku muhanzi managinga zandirimbo zitu Dubai na tuzamaze oya mujyame ariko video zitu Dubai na David na tuzamaze zifatika se nacho nzishinje ko dubai cyo dasubira ariko nanone washubaza nyine muri incredible bafite ubushobozi bukora video nziza za Davis digusa
bagenzura nawe ariko naba Kevin Kade bakoze ya ama video ya video nziza manya ahubwo ntago bafite ushobozi bwo kwa fodingwa na buri manzi wese kuko barahenze kuko nkubu wasi yo standard ya Dubai standard itari munsi $10,000 mu Rwanda biragoye cyane urabizi no gushaka ahantu gakora aka stage ugashaka akabaru gashyamo tuziki ukavuga ngo night club abakobwa kabagurira inzoga ati haye kandi ati night club yanyaye ariko biragoye cyane ngo nabanzi begera umu director bamwejeje akabwira ati ni ushaka dukora na video turajya hanaha na ni standard standard ariko mu director wifunga wo mwumvisha indirimbo akagutegeka akakubwira ngo indirimbo yawe uyitekereza gute kabimubwira hanyuma nawe akakubwira nkurikije ibyo wambwiye ariko nanone nkurikije nibyo ndikumva mu matwi yanjye dore idea yanyayo ni gutya imeze idea iraza kuba ihagaza amafaranga runaka uragwamo ntugwamo yutaguyemo tugenda bajyaga babirangi babagenda video nyinshi rero tujajinga ngo nimbi nkuko twifashe tukicarira ni danger mix ni ikibazo cya bije umuntu arashutinga hagaza ahantu hamwe nko hagati y'ibiti bibiri ndiri karangira hagati y'ibiti bibiri urashaka iki